Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom. Ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Reka dusome ibyakozwe n'intumwa igice cya 15 umurongo wa 40. Haravuga ngo Pawulo nawe atoranya Sila avayo na bene data bamaze kumuragiza ubuntu bw'umwami Yesu. Haleluya. Pawulo nawe atoranya Sila avayo bene data bamaze kumuragiza ubuntu bw'umwami Yesu. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Uru urugendo rwa kabiri rwa Pawulo, ariko hano kugira ngo baveyo babanje kubaragiza ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo. Reka muri uyu mwanya twisengere, twiragize ubuntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana buduherekeze mu nzira zacu zose, ubuntu bw'Imana butuvugire, ubuntu bw'Imana budukorere, ubuntu bw'Imana budutwikire, ubuntu bw'Imana budufashe uyu munsi. Ibyacu bibere mu buntu, bibere mu buntu, bikorekere mu buntu, dushobozwe byose na Kristo uduha imbaraga, ariko biciye mu buntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana buduheshe ibyo twari dukeneye, ubuntu bw'Imana butubashishe kwihana, kuzibukira ibyaha, gukunda Imana. Ubuntu bw'Imana twibutse ko turi bazima kubw'ubuntu, ko turi bazima mu munsi wacu. Ubuntu bw'Imana nibwo bubiduhesha, bitume dutere gushima Imana. Ubuntu bw'Imana budutere gushima Imana, ubuntu bw'Imana budutere ibyishimo, ubuntu bw'Imana butume twubaha Imana. Kubaha Imana ntako bisa, birayinezeza. Reka tubushyire ahantu hose ku byacu, mu bawe uminjagiremo ubuntu bwa Yesu. Ubuntu bwa Yesu butugeza naho tutari kuzagera. Ubuntu bwa Yesu budukingurira inzugi, ubuntu bwa Yesu budukomeze, budufashe. Ubuntu bwa Yesu, haleluya. Shimwa mwami mwiza, shimwa nyiribihe, shimwa gitare cy'amahanga, shimwa nshuti nziza, shimwa Mana ikomeye, Mana iriho kandi izahoraho, Mana y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Haleluya. Twiragije ubuntu bwawe mwami, tugushimiye kubyuka, tugushimiye gukanguka, tugushimiye kubaho, tugushimiye kuzinduka babashije kuzinduka, tugushimiye ko tugihumeka ku buntu. Uri inshuti nziza, uri umubyeyi. Shimwa mwuka wera w'Imana, niwe udukangura, niwe udusubiza mu mwuka, tugahumeka ku buntu, ku buntu. Bivuze ngo tubaho papa. Shimwa, turi hano mwami, turagushimiye ubuntu bw'umunsi watuzaniye, ngo buri munsi uzana n'ubuntu bwawo, n'ubihimbarizwe. Twakiriye ubwo buntu buri muri uyu munsi, twakiriye imbabazi zawe n'ineza yawe, twakiriye gukora kwawe. Turasenze ngo uyu munsi ubuntu bwawe buduherekeze, ubuntu bwawe butubeho aho turi bujye hose, mu mirimo y'amaboko yacu. Ubuntu bwawe butuvugire, butuburanire, ubuntu bwawe budusobanure. Ubuntu bwawe tushyize ku mitwe yacu, bugende ku mitwe yacu, turabwitwikirije. Ubuntu bwawe tushyize ku isura yacu, tugendere mu buntu, turebere mu buntu. Birakunda mu buntu, biracyashoboka. Ubuntu bwawe turabwambaye ku gihimba cyacu, amaguru n'amaboko, dushyizeho ubuntu mu nzira zacu zose. Uyu munsi tuminjagiye mu buntu, ubuntu bwawe mwami. Haleluya. Ubuntu bwawe nibwo butugira uwo turi uyu munsi. Ubwo buntu nibudukorere, ubwo buntu nibudusobanure, ubwo buntu nibutume tumenya, ubwo buntu niburushaho kuduhishurira ibyari bihishwe. Ubuntu bwawe budutabare. Ubu buntu turasenze ngo nibudutabare none aha tukisenga mwami. Ubuntu bwawe butuzanira ibyacu byari biri kure. Ubuntu bwawe budushyirireho inzira, bugorora ibyari bigoramye, bukize ahari harwaye, abandi barwaye. Ubuntu bwawe uyu munsi butwuzuzemo izindi mbaraga nshya, kundi guhishukirwa gushyashya, kundi kumenya Imana bundi bushyashya. Ubuntu bwawe butubashishe mwami. Dusutse ubuntu bwawe ku bana bacu aho bari hose, bari ku mashuri abagiye. Ubuntu bwawe mwami, Yesu, abana bacu ubuntu bwawe bubaherekeze, tubasutseho ngo mwami, nk'uko ngo Pawulo nawe ngatoranya Sila ngavayo
na bene data bamaze kumuragiza ubuntu. Turasenze mwami, abana bacu tubaragije ubuntu bwawe, natwe twiragije ubuntu bwawe, gahunda zacu tuzishyize mu buntu bwawe. Uyu munsi tuwuragije mu buntu bwawe, buri saha y'uyu munsi tuyishize mu buntu bwawe. Gukora no kwawe mwami, nesha papa, tsinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihimbazwe. Turagukunda mwami, Uwiteka ni wowe mwami. Uwiteka ugira neza, Uwiteka urakwiriye, Uwiteka urihagije, Uwiteka urakomeye. Turagushimiye. Umugisha umuntu wese wateranye, ubuntu bwawe ndabumuragije. Ndasenze kubw'umuntu wese wateranye uyu munsi muri gusenga mu gitondo mwami, ubuntu bwawe bumuragire, uragire intambwe ze, buragire muri zose, muri gahunda ze zose, kandi dushoboze kugenda dukiranuka. Urakoze Yesu, twakiriye ubuntu, kuragirwa n'ubuntu. Ingo zacu tuziragije ubuntu bwawe, abakinga bakagenda bagasiga amazu yacu tuyaragije ubuntu bwawe mwami. Haleluya. Imbabazi zawe no kugirirwa neza nawe bitwomeho none n'iteka ryose. Amen, amen. Shalom. Nkuragije ubuntu bw'Imana buguhereze ibyo wifuza muri uyu munsi. Bye.